Ariko Stefa? Eh? Bariya babungu nyima barangiza kunoziriya sima koko ngo gutangire twubaka ku mugize wa kare. Rekira sima ndabone itari hano ganeza busho. Ariko Stanoga ni bariya babungu kukure bagize vu. Enda hubwo hano busho. Kwino nkabaze. Nzi nibikize. Yamaye. Se burya bitwaje amandazi Stefa. Na yapfunyitse. Reka turije njya numva bavuga ngo amandazi afata mu nda. Enda nabakira. Dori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 
wowe. Reka reka. Mfite amandazi atatu ndarya abiri wowe urarya rimwe. Nawe urya inkanganyira yonyine nawe urabizi. Ibyo ndabizi. Aho bwose ubwo ibyukoze n'ibiki Stefa? Uragahize ngo uhaye rimwe? Ok. Wasireka mpasuremo iringirimo kabiri ufata agapande kamwe nanjye mfata akandi. None ubwo nyine ugurarya irindazi rimwe n'igice nanjye ndarya irindazi rimwe n'igice. Umva rero umubwire Stefa. Ntayo nyiriye kandi rwose nawe ntukwiye kuyarya. Kuki? Akoze ubu nasoni koko. Kubera iki se? Si bwo bukiva ku musarani Stefa? Kumbuye ku musarani se bigutwaye iki? Kwa bintu ntwaye iki? Hari ubwo akarabye intoki koko? Ariko ubwo urabona umuntu afite umwanya bushoboka. None uraje urakamasa uyisumere zirindazi ngo nindye? Rikenyewe. None urangije ufata n'ibindi umanuramo kabiri koko? Nta no gukaraba? Reka reka reka. Ntabyo narya. Kera urya shaka ubushombe ntugakabye. He? Bakubwiye ko nagiye mu musarani se ntafite ibikoresho nkaba nakoresheje intoki zanjye. Mva nkubwire Stefan, njyewe ntayo ndya rwose. Uko ni ukurya amabyi yawe. Ubu se harayo ureba ku ntoki zanjye. Rezo se kunsetsa koko. Yewe. Umva rero. Njyewe ndayarya rwose. Uyarye. Ntayawe n'ubundi. Uriye umwanda rwose. Kandi ubwo uratangira utake mu nda. Hanyuma uti narozwe. Hayi wewe ninde wandoze n'iki. Umva. Yehorere nyerera. Ngaho rye. Ubundi ari wowe mu mukanya urabutaka inzara. Nyamara ndari nakuzaniye irindazi kugira ngo utaza gutaka inzara. Umva nkubwire rero Stefano. Eh? Rya umwanda wawe rwose nirangiza uhaguruke uze dukore. Ahubwo uze gushoho. Nta makuru yarya soko twapiganiye yo kubaka imisarani yo ku isoko. Reka da nta kanono rwose. Wanyarukiye se ukabaza. Umva ye. Ubu se nimusanga bose akaza agasanga ntihari namubwira iki? Njye Simba Marise. Nakubaza simbura icyo umubeshya. Genda ubaze amakuru yewe tutazabura akazi. Aka gakanzu karakubereye ku rwego utakumva. Hasi karagaragaza amatako yawe meza no hejuru kakagaragaza amabere yawe nkunda pe. Nyine utu ni two tugezweho. Twa tundi wambara uri kumwe n'umuntu wawe nyine agahita yumva. Niba ari uko bimeze rero ntiwibeshye rwose. Uko nakureba ukambaye nkumva nagohobera pe. Nanjye ni ukurega. N'ubundi nagutumyeho nshaka kuza tukiriranwa uyu munsi ntakoze ukampa keyashiri. Ariko ndibutse Jackie. Tubanze tunirye agasefi twambaye utu twenda ubundi turebe. Ntiwumva se nawe ko umaze guca akenge Cedri. Utangiye kuba rwose umuryoshye nyawe pe. Ahubwo si ubu dukoreshe telefoni yanjye cyangwa iyawe. Reka dukoreshe iyawe ikiri nshyashya nifotora neza. Gaho se fata positeri nziza Cedri. Kutanyegera se. Nka gutya se. Kutanyegera neza nyine. Ntubona ko aka kabaye keza noneho. Na gutya rero nkwicayeho. Ndibutse Jackie. Ubundi inzoga yo si yacu. Reka nongere ngo uterere gutya. Noneho twifate selfie nayo tuyinywe. Nta kibazo ushatse wanafungura ukinywera rwose ko nta wundi nayize n'isi n'uwishiri. Ariko rero iyi rikero yitondere yakaze cyane ndaza kukwica ukambihiriza. Ngaho ako se ntabwo nyemera ko ndi umugabo Jackie. Ahubwo nyegereza ikirahuri nkwemeze niba utanyemera. Ndakwemera cyane shiri. Ntakwemera se nakwemera ndi wundi n'ibintu byiza unkorera. Kubuzima bwacu. Ubwo urumva inzoga yacu uba yabimeze ite kandi ndi umugabo. Ariko se koko umuntu ushobora inzoga yamunanira ite? Uri umugabo koko Cedri. Niyo mpamvu rero utagomba gutaha nonaha. Tugiye kwigumanira twinywere twishimishe umunsi wose. Hari ikibazo se? Se mute
waretse kwihuta tukabanza tukagira kuko kuraho rutihuse mwese tugira iki pete tugira iki oya oya rwose uretse kugenda urabona ubuse twaba turangije oya pete ngiye nifitiye ubwoba ubwo babwiki se nta muntu uri hano ku ishuri twe dusigaye twenyine oya mbabara pete mbabara nitaire dore burije oya rwose mute mbabarira nta wundi muntu turi kandi ibintu twari twabiganiye kuki ushaka kumpinginga ntawugumba koko oya pete ngiye nifitiye ubwoba rwose ihangane mwana rwose nuko tutarabimenya ku bundi ntacyo bitwaye ariko busho nk'imana ikagira irya iti nimwakire abahungu bangi soko ndari bafaye sabise wabigenze ute ko arikubwa imisara n'isoko ryose urumva ukuntu ingana busho niyo mpamvu nyine natwe tugomba gutegura neza iyi dosiye ku buryo nibayisoma bazahita bavuga bati aba niba twagaha rwose nta wundi maze nkumva barampamagaye bati aro niye bati ese niwe Stefano nanjye ntinjyewe n'umwene rwaje kare bati ngwino sinya amasezerano ni wowe watsindiye isoko ryo kubaka imisarani y'isoko ryose kimwe nuko ari igihe bazahamagara kuko ari igihe uzaba wanditse nyine kuri dosiye nk'umutekinisiye mukuru tonde busho utaza kwica akazi wese urumva twakwandikaho nk'umutekinisiye mukuru gute busho none se twakora dosiye itagaragaza neza uzaba ashinzwe ibintu se ntuzaba amwunganije nabo bazakoresha nyine ibyo byose turabishyiraho ariko ni njyewe ugomba kujyaho nk'umufundi mukuru wowe Stefan njyewe nyine none se urugero ngo dushyireho wowe dayari vurema kamemu ni njyewe ugomba kujyaho rwose nk'umuntu wize kora igifaransa aho ngaho n'ayo mashuri yawe yajyane ku ruhande ariko sindayajyana ku ruhande gute kandi nyafite uyafite se amaze iki imbere y'umufundi nkanjye ufite igisperiyanse cy'imyaka irenga 20 n'ingahe yose ntibaze kutazi no kubivuga vurema iyo bayita egisperiyanse ariko nta kimaze nyine igihe udafite amashuri ahagije none se Stefan mbwiza ukuri urumva uzatinyuka ukandikaho ngo nize amashuri 6 abanza ngaho mbwira none se urumva uzandikaho kuvuye kubyiga ejo bundi nta n'imyaka ingahe irashira ukora aka kazi hanyuma bakakwizera nk'umuntu uzi kubaka mvura nkubwire sha Stefan iyo wize uba warize kandi iyo urenje nyine abantu bose baba bakuzi wowe wigira ikibazo bazakaduha kandi tuzagakora usho ntabwo nararibonye uragira rwose bwatuma baguha akazi nka kariya yewe sha Stefan ubu se maze imyaka ingahe nubaka kariya kazi tuzagakora ndetse tuzajya tukubamurikira ibyo dukora duhita dufata nk'amasoko yo muri za minisiteri bitewe n'ukuntu rwose tuzaba twabakoreye neza ngo ukipete ndagiye mfite akazi kenshi ababyeyi banjye bansigiye mute ubwo se ugiye twumvikanye iki none se ko twabuze umuti w'ikibazo dufite urajyanwa nirirwaho koko bimara iki mute oya pete oya rwose w'insiga tutumvikanye icyo tugomba gukora mute se wambabariye koko ese kugira ngo njye ndiyanze pete none se aho mu mujyi ushaka kujya ko nta muntu n'umwe mpazi urajyanwa mbigenze ntego shaka uko ubigenza yewe nk'uri iwacu umusaza wanjye na mukuru wanjye bataramvumbura komeza wihangane urebe uko uyihisha ariko mute kuko nanjye rwose nta gisubizo mfite arewe mbese mpangayike we wigarame shaka aho njyana rero nk'uri iwacu nararaburiza uragira ngo se tujye kubahe mute ushake gato tugende tuyemo dutangire ubuzima ariko ubwo ibyo uvuga koko wabitekerejeho mute reka tuvuge ko iyo nzu tuyibonye da twajyamo se tukayibamo nta gikoresho na kimwe dufite twajyamo se ahubwo tugatungwa n'umwuka ko ari wowe ari nanjye nta n'umwe ugira akazi none se ko abavandimwe banjye ntibamenya ko mwite nazaba kiragira ngo mbigenze ne koko uko nyine udafite icyo gukora nanjye niko ntacyo mfite mute ushaka kunsaza rwose nukumbwiye pete nukumbwiye kandi nuko atari wowe utwite ngo wumve ukuntu umpangayitse pete muteze rwose ikibazo cyawe ndacyuma ariko nta gisubizo mfite vuga ko udashaka gukemura ikibazo dufite pete kandi ubizi neza ko ariwe wazanye inzoga ukansindisha ugatuma tubikora nta gakingirizo mutesi rwose wirira ni ukuri ndabizi amakosa twarayakoze ariko nyine nanjye ndi umwana twese turi abana pete papa wawe rurimesha si umukire umusabye amafaranga ngo ngo iki mute uramenye rwose papa rwose ntagomba kumenya amakosa twakoze ugomba kumusaba amafaranga mute mbabarira wizana papa muri iki kibazo ngo ngende ngo mwake amafaranga ubwo si bwo n'aya mwaka mubwira ngo iki uko uyamwaka uvuga si njye ubibaza pete mva mute
ibyo nakoze sinari namugishije inama. Niyo mpamvu rwose nagomba kubimuzanamo kuko byankomeranye. None se ngira abona nzabwira abavandimwe banjye ngo ukipete. Niba ufite ubwabo kugira papa wawe ko wateye inda, urumva nge nzabwira n'abavandimwe banjye ko ntwite.